Kandi twinjire mu cyiciro cya kane, icyiciro cya kane cy'abakora byenda gusetsa, bakunze kwita abakomediye, ba bandi badusetsa, bakoraho rikaka. Dutumire rero n'ubundi kandi Vision Club, Vision Club nimero ya mbere bateguye komedi kugira ngo nabo batugaragarize muri icyo cyiciro cya kane cyo gukurikizaho, kugira ngo dukomeze twitware neza mu irushanwa ryateguwe n'Igisubizo Entertainment Art. Karibu cyane, Igisubizo. Coucou. Eh. Oh, chouchou. Mura. Ewane, noneho n'uburyohe. Mbone sasa hari ikindi. Naki. Mama tazu. Naje kwitegura. Niba kuri saa 7:59 ngo mbonana nawe. Nta kibazo. Saa ngapi? Saa saba. Zuzuye. Mva imbere, gira vuba. Ubu ngubu ndi mu nganzo, mana. Mana. Oh my God! Serious? Mama arahari, chouchou, moi. Mama arahari. Saa 7 zuzuye. Zuzuye? Zuzuye. Ndaje nkwereke. Abanyarwanda nari nkeneye. Ubu ndaje nkwereke. Saa ngapi? Ndaje nkwereke maze mwikandagire, chérie. Mbega ibirinye we. Mbega ibirinye we. Ikintu kende ko muri gukurikira urumurizo wa nijoro. None si byose ahantu haherereje. Umva umbwire. Mperuka wikorera n'akasa. Ngiye ahangaha. Pardon kumurikira légèrement traverser. Wowe biragiye gukora wese. Ndagukubita, dore mfite smartphone. Nuko nayikesha. Wabyibagiwe. Ariko si kumurikira ubu. Akarabo kanjye ahantu hari akarabo kanjye je kureba. Reka ibyo mbwira. Ndabona isaha. Amasaha arageze. Saa 7 rero tuvuze saa Saa saba. saba zuzuye. Gusa kuvuga isaha nawe kuyivuga bite? Oh my. Sweetheart. Sweetheart. Ngo sweetheart. Reka ntitweshe iki kintu. Ariko shori ko ndagusoma cyane. Mwereke kumara nk'izo. Mbese uzikora amakara akakuburi. Umva chérie, ndagukunda, sibyo? Ariko n'umukono. Ndagukunda, bishobora nkora iki? Ndagukunda. What? Arankunda, wabyumvise? Chérie, ndagukunda ukuri kw'Imana. Arankunda rwose, ujye unkunda. Ariko kugutanga Urangirira. Chérie, ndagukunda ku buryo utabyumvise. Shaka ushaka kumubwira nk'umwana nk'uko Yesu avuga kuri uwo munsi. Ufite abantu babyumva kuko. Njyewe nanjye nanagukubita njyewe. Chérie, bibwire wowe. Twumvikane. Reka twumvikane, niba utabyemeye guhereza ibizamini urabitse ndarantwara. Ese ni byiza. Aya si amazi yari hasi, asubiza mu gikombe, ntiwanyuze urantwara. Ngaho se wibwira umuhanga. Ah, tumaze bire uretse ntabwo uhita agiye gusomaho, urasoma bwa mbere arantwara. Ni ureka guhanda mutima. Chérie, ntaguhanda. Mujye mureka guhinga, muze murekere aho ngaho. Musi umiriza hasi mbaye wabigiriye zina. Nakwita oh bebe, amazina menshi ari mu Akwise nabi wose, njye nakwita hari. Oh hani, ntabyo nkeneye. Okay, tubireke, sibyo? Umva chérie, umva chouchou, uransoma bwa mbere arantwara, agiye kubana inshuro eshatu nkumirije, unsoma bwa mbere araba uwanjye. Chérie, kamagare uretse magare. Rimwe mwe munye, kabiri humiriza. Ntabwo, chérie. Kabiri, one, humiriza rimwe. Chérie, ntabwo, chérie. Two, three. Wagira ni wese neza na byose. Uranuka muri santarari ya gereza ushobora se nifasha ntubwire amavuta. Nanjye isabune yagiye. Ukamesa kuko ndabizi ntabwo uzi agaciro ka kubaye ntiwayakoraga mbese genda rwose kuruhuka uratuza umeze nka miyoga noneho abandi binjiza oxygen wowe ugasohora. Ni biyogaze. Nize mwereke n'ikindi kubasha. Nanjye ngenda imuhanda. Urakoze cyane, urakoze cyane. Reka dushimire rero Comedian Video Club. Munyemere rero twakire groupe bita Kipolo. Kipolo rero murabyumva n'izina ubwaryo rifite icyo bisobanura, ni Kipolo, rirasekeje ubwaryo utaragira ibindi ujyamo. Reka twakire rero groupe bita Kipolo kugira ngo batugaragarize comedy yabo. Karibu cyane, Kipolo. Murakoze. Amazina yacu twitwa Groupe Giporo, tukaba dukina comedy, tukaba turi nimero 2. Muzadufashe mudutore kuri YouTube, uzagende munsi hasi kuri YouTube, muza munsi ya video wandikemo Giporo nimero 2. Beyo bebe bana banjye, tubaye iki guturuka mu gitondo mukundiza ibyumba bingana gutya? Njyewe njye nakwiga ndagana n'undi kuyihoza, naguhaye amata uragana, nguhaye biswi urayanga. Ndio sasa mke changu nifanye nini mie? Ah, Mungu wangu, ushaka iki? Namwe Rwanda. Eh? Namwe Rwanda. Gusa ibyumba bingana gutya, njye niba ndi kukureba neza ugoshe magari maso ndio bananiye saka shirikani ndaga iswera turamusobanurira. Usha uruguru ni ibiki? Angana natwe ngewe rwanyifatiye none ndeba amaherezo. Oya, komeza urire kuri aho uri, komeza, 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 ntabwo urabona ubwike wangishije wa mugabo, urabona iki? Nyine. Vuga kiravuga gukunda we. Cyamama cyazanye ikindi kigore kiri muri ya mu nzu, nicyo kiri kundiza. Yazanye iki? Yazanye ikindi kigore mu nzu. Mana yanjye, noneho buje kasize ndahatwitse, noneho kanaye nigendere kwirebera chéri wanjye ndahataha, Ubwo ni kanya gato. Ah, murakoze. Ubundi amazina ganjye ngewe ni Dr Bujimbwe, ngo ngiye kubagezaho inkuru y'ubuzima bwanjye. Noneho umunsi umwe ndyamye nkanguka ndaza ahantu ubundi Kumbi nari ndahantu mana yanjye habaga inyamaswa nyinshi, mu pariki. Noneho sinzi ukuntu narebye nkagutya, ndebye hariya hirya mbabonye indari, ngize tena ngagutya amaso mbabonye inkoko, ndebye nga hariya mbona imbaraga. Ndavuga noneho bino ni ibiki? Mana yanjye, sinzi ukuntu nahindukiye nkagutya, Mana yanjye, Yesu we, ngize ngagutya mbona umuntu hariya. Yari ifite imbaga ingana gutya, ingana umusozi. Noneho ahantu ho nari mpagaze umusatsi gwamvuyeho, ibyo mu nda biri kuzunguza amaguru, ndi gutitira, ingari zo zari zamaze kugera hehe? Mu ngweto. Bitanga igihumure, hashize nk'iminota nk'itandatu mba ndakangutse. Noneho uzi ibintu byandangaje no muri ako kanya, nagiye kureba mbona za ndare ziri kwimya za ngoko, ndebye mbona na za mpundu ziri kwimya za mbarage. Ndavuga noneho bino bintu, Mana yanjye, ndahunze ibyo ari byo. Ubwo nzaba Imana kunsobanurira ibyaguma barambonye. Nuko nyine nahise nganguka nisanga ahantu nanjye ndazi n'umutwe gw'urukundo. Murakoze. Ngo ni munyesikize nitawe uyu muntu ni inshuti yanjye. Ngaho. Iyi ni Kavuri Vundi Series, tukaba turi mu irushanwa ry'Igisubizo Entertainment Award, tukaba turi nimero 4. Icyo turi kubasaba aka kanya ni ukwitegura kuba mwadutora, aho mujya muri comment kuri channel y'Igisubizo n'ubundi Entertainment Art, mukandikamo izina Kavurivundi, muzaba muduhaye amahirwe yo gutsinda. Murakoze cyane. Amazina ni Mugunga Jimmy, izina ry'umukino ni Kanaume. Nitwa Rugamba Emmanuel, nkaba ngina filime Akavurivundi Shaolin. Nkaba njyewe ibyo bintu ngina nabikura mu mutwe kabisa, nkaba naje kubereka n'ibindi nkaba narabateganyirije kabisa. Ano Mama Shauri, wambabariye koko, wambabariye, ndabizi narakosheje byo, ariko mbabarira, nananiwe guheka umwana, kumuha amata byananiye. Oya ntugire ikibazo, igikoma cya mu gitondo ntabwo tuzongera kugipfa, icyo ndakivaho pe, ni ukuri icyo umva ndakivaho, ibyo byo ndabikwemera, ariko mbabarira ugaruke. Viye! Reka nkubwire, uri umurezi. Uri umurezi. Icyuka cyawe cyahiye. Kumana kwandika aracuki. Wananiwe kumuhereza keya, none yarigene. Noneho ubu njyewe ntabwo nashobora kubana nawe mu murezi. Ndagiye. Ndakurabara mama. Oya Shauri ntugende, mbabarira. Shauri mbabarira ntugende, mbabarira. Shauri mbabarira garuka. Murakoze rero, dushimiye buri umwe wese witabiriye irushanwa ryateguwe n'Igisubizo Art Entertainment, irushanwa ryitwa Igisubizo Entertainment Award. Turashimira rero abafatanyabikorwa bose batubaye hafi muri irushanwa. Turashimira Sawasawa Hotel kuba mwaratubereye abafatanyabikorwa beza, kandi n'uyu munsi turacyabakeneye. Turashimira kandi Jamming Studio kuba mwatubaye hafi kugeza uyu munsi, mukaba kandi mwaradushyigikiye. Turashimira CHF Rwanda. kuba mwarashyigikiye irushanwa kandi rikagenda neza kubera mwe. Turashimira UTC Project nk'umuryango w'urubyiruko uharanira amahoro agamije iterambere binyuze mu mpano zitandukanye. Turashobora kuba mwaradushyigikiye. Dukomeze dushimire One Million Studio kuba amashusho yarakomeje gutambuka neza, n'umuze turacyababwira ngo mukomeze mudushyigikire. Dukomeze dushimire Igisubizo Art Entertainment kuba baragize initiative nziza yo gutegura irushanwa ryiza nk'iri ngiri rifasha urubyiruko kongera gusubira mu buryohe bw'impano. Muri iki gihe cya COVID twabayemo, ntabwo twigeze tubona umwanya wo kwidagadura nk'abahanzi, ariko Igisubizo Art Entertainment turabashimiye cyane. Tugashimira kandi igitekerezo cyiza bagize mu gutegura irushanwa Igisubizo Art Entertainment Award, kuba barateguye irushanwa ryiza ridufasha nk'abaje, nk'abanyempano, kugira ngo tugere aho twigeza, kugira ngo impano zacu zigire aho ziva, zigere n'aho zerekera. Turabashimira mwese mwagize uruhare kuri iyi gahunda. Gahunda irakomeje gukomeza gutora ku mbuga nkoranyambaga, kuri YouTube channel y'Igisubizo. Twese dukomeze dufatanyirize hamwe kugira ngo duteze imbere impano z'abahanzi bacu. Murakoze cyane, mukomeze mugire amahoro y'Imana n'imigisha ituruka ku Mana.